Nongeye kubasuhuza abakunzi ba filime Urukundo rw'Inzitane, nanabihanganisha. Ndabizi ko mwategereje filime mukayibura, ariko ni akabazo twahuye nako muri tekinike karuturutse kuri YouTube, ntabwo ari twe twabigizemo uruhare. Ndabizeza ko uyu munsi muri bubone filime, ariko abantu bashya mutarakora subscribe, mukore subscribe vuba kugira ngo filime nisohoka muyibonere ku gihe. Ikindi ni ugukora share, mugafungura n'inzogera kugira ngo notification ijye iza ya filime muhita muyibona kuri telefone yanyu. Rero iyi channel turiho turavugiraho yitwa Impanga Films. Iyi ngiyi tuyinyuzaho ibiganiro bijyanye no gusesengura episode twagiye tubagezaho. Ngira ngo ibyo ngibyo maze iminsi nanabivuga. Umuntu utarakora subscribe nawe nakore subscribe kugira ngo atazajya acikwa n'amakuru ajyanye na episode nshya igiye gusohoka. Tugiye kurebera rero hamwe uko episode ya 53 yagenze, tuyitangeho ibitekerezo mu gihe tutarabaha episode ya 54, nayo tuzagaruka tuyivugaho uko yagenze. Duheruka rero uwitwa Monique ari mu rugo rwo kwa Ngoga, ari gukora amasuku, arimo aratunganya mu nzu. Uwitwa Ngoga barahageze, atangira kumubaza ati: "Se ko waje hano utamenyesheje, byagenze bite kugira ngo uze imuhira utanambwiye?" Monique aramubwira ati: "Tuza, ubu ngubu ngewe nje kukwitaho." Ngoga arangije aramubaza ati: "Se nta butumwa wa mugore wanjye yaguhaye ngo unzanire?" Aramubwira ati: "Tuza yewe, tuza, ubu ngubu ngiye kukwitaho." Ngoga ati: "Se ugiye kunyitaho mu buhe buryo?" Dutegereje episode ya 54 ngo turebe ubwo buryo Monique agiye kwita kuri Ngoga. Ikindi ni uko tugiye kurebera hamwe uburyo uwitwa Mukamusoni, mama wa Rugero, atangiye gukoresha uburozi kugira ngo asenyere umwana we. Ese nkamwe mukurikira filime mubona biriya bikwiriye, cyangwa arimo arashaka kwangiriza urugo rw'umuhungu we, abeshya ko arwaye kandi nyamara atarwaye, agenzwa no kwirukanisha cyangwa no gutandukanya Ngoga na Darlene? Ku rundi ruhande rero dufite uwitwa Derek. Derek nawe akaba afite ikibazo cy'urukundo rukabije, afite ikibazo cy'urukundo rukabije aho asigaye aryama areba ifoto ya Darlene, akavuga ati: "Se ubu Darlene nzamwigarura gute?" Kugeza n'aho atangira gukoresha abo twakwita indaya, akaziha amafaranga zikagenda zikajya gusenya urugo rw'abandi, aribyo byabaye kuri Rugero, aho bamwohereje umukobwa witwa Taniya, bikarangira Taniya ajyanye Ngoga mu rugo rwe. Ibyabaye namwe mwarabibonye. Ubu rero dutegereje episode ya 54. Ibyo byose tuzabireba muri episode ya 54, ariko nongera kubihanganisha kubwo gutinda kubaha episode ya 54. Uyu munsi ntabwo uri burenge tutabahaye episode ya 54. Uyu munsi uri kunyumviraho ubwo yarasohotse cyangwa igiye gusohoka. Ndagusaba rero gukora subscribe niba uri mushya kuri iyi channel, ugakora share, ugafungura n'inzogera kugira ngo episode ya 54 itagucika.